reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane udahema kutwereka ko ubana twumunsi ku munsi awerereye hose wa buri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza, none reka tubonere kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Nshuti mukundwa, rero nyemera turebere hamwe izi breaking news, natwe n'amakuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni inkuru yakomeje kugenda igarukaho cyane mu karere ka Rubavu, aho mu kiyaga cya Kivu haje kuba havamo ikintu gifite isura y'umuntu, ariko benshi ukabyakomeje kugenda bibabera urujijo icyari cyo. Natwe rero twakoze kugira ngo tugeze updates z'iyi nkuru yakomeje kugenda igarukaho cyane hano muri kano karere ka Rubavu muri kino kiyaga cya Kivu. Ikaba ari inkuru ikomeje kugenda igarukaho cyane haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Benshi bakakomeje kugenda bibaza iki kintu cyaje kuba cyava muri iki kiyaga cya Kivu gifite isura imeze nk'iy'umuntu, ariko kikaba gifite ijosi rirerire. Benshi bakaba byakomeje kugenda bibera urujijo bibaza iki kintu cyari cyo, gusa bikaba byakomeje kugenda bitera abantu benshi impungenge bibaza iki kintu icyari cyo. Nkuko nawe ukomeje kugenda ubibona kuri screen yawe, ni ikintu gifite isura imeze nk'iy'umuntu, kiko gifite amaboko ameze nk'ay'abantu, ko kikagira ijosi rirerire ndetse n'agatwe gatoya cyane. Benshi rero bakaba bakomeje kugenda bibaza iki kintu icyari cyo, dore ko nubwo cyaje kuba cyagaragara ngo ntabwo kirimo kuvuga. Benshi rero bakaba bakomeje kugenda baterwa urujijo ni ikintu icyari cyo. Ushobora kubise wibaza ute se iki kintu cyaba cyaje kuba cyagaragara mu buhe buryo, ese cyaba cyaturutse mu mazi, nyuma yuko gituruka mu mazi abaje kuba kurikira iki? Byose rero ukomeje kugenda wibaza ukaba uri buze kuza kubisobanukirwa muri iyi nkuru uya. None icyo tugusaba ni ukudutega amatwi ukagera ku musozo w'ikintu kugira ngo uze gusobanukirwa neza ibya makuru akomeje kugenda agarukaho cyane hano muri kano karere ka Rubavu ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye. Akaba ari inkuru ikomeje kugenda i trending, natwe tukaba tuje kugira ngo tuguhe idoni dutuge update z'iyi nkuru akomeje kugenda igarukwaho cyane. Mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, reka twisabire gukanda kuri subscribe cyangwa subscribe ntiwagiye gukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu bambere nkuru zacu ujye uzikurikirana gatanu kuri gatanu. Ibintu byiza cyane rero, reba munsi video yawe urabona ahantu ni subscribe cyangwa subscribe, ubundi hakandi ntiwagiye gukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu bambere inkuru zacu ujye uraba mu bambere mu bazikurikirana kurasha cyangwa se paritaje amakuru asangiza inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagiwe gukora like ujya hasi muri comment, iba wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane, byiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubineye kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugeza amakuru acukumburanwe ubuhanga, amakuru acukumburanwe ubushobozi ndetse amakuru uyizewe cyane, kuko twiyemeje kuzajya tugugezaho updates z'amakuru yose avugwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'avugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Akaba ariyo mpamvu kano kanya tuje kugira ngo tugezeho updates z'inkuru akomeje kugenda igarukwaho n'abatari bake ya nkwa ikazi. Nkuko twari tubikomojeho, ni inkuru yakomeje kugenda igarukwaho cyane aho mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ni ikintu gifite isura y'umuntu, kikaba gifite amaboko nk'ay'umuntu, ndetse kikaba gifite igihimba ndetse n'umubiri nk'uw'umuntu, ariko kikaba gifite ijosi rirerire n'agatwe gatoya. Benshi bakaba baje kwibaza icyari cyo, dore ko cyaje kuva mu mazi hano muri kino kiyaga cya Kivu giherereye hano muri kano karere ka Rubavu, kigasohokamo ari kinini cyane. Ibi bikaba byaje kuba ndetse bikaba binatunguranye ubwo ubwato bwari buri ku nkombe hano kuri kino kiyaga cya Kivu bw'abarobyi bwiteguraga kwinjira mu Kivu barimo bararoba isambaza. Benshi rero bikaba byabereye urujijo ndetse binabakura imitima bibaza iki kintu icyari cyo, dore ko iki kintu nubwo cyaje kuba cyagaragara ntabwo kigeze kigira icyo kivuga, nubwo gifite isura y'umuntu. Bakaba bagerageje kucyegera bafite amatelefone barafotora, n'abafite amakamera nabo bafata amavideo. Ni inkuru rero yakomeje kugenda trending cyane, benshi aho bakomeje kwibaza iki kintu icyari cyo, bikaba byakomeje kugenda bibatera urujijo. Nkuko twaje kuganira na bamwe mu baturage baje kuba babona imbona nkubone kino kintu,
bakaba badutangarije ko ubwo bari ku kiyaga cya Kivu cyangwa se bari ku nkombe za kino kiyaga cya Kivu bari mu bwato bitegura kujya kuroba isambaza, ariko bagiye kubona babona amazi arijunguje ku buryo bukomeye cyane, dore ko yazengurutse inshuro nyinshi cyane ahantu cyazamukiye, hahise hicukura icyobo ariko aramaze ari kugenda azenguruka. Abantu rero bakimara kubona ibyo bibaye bakaba batewe ubwoba nuko babonye ibyo bintu bibaye ari bwo bwa mbere byari bibaye muri kino kiyaga cya Kivu, bivuze ngo mbere yuko iki kintu gifite isura y'umuntu kizamuka hakaba habanje kwikaraga amazi ari ikaraga kumwe, haba haje ikintu gisa nk'umuhengeri cyangwa se kuriya amazi bari kugenda yiterera, bikaba byizengurukije rero birizengurutsa bisa naho bikora ikintu cy'icyobo kimanuka mu hasi mu kiyaga cya Kivu. Abantu benshi rero bakimara kubibona nibwo byaje kubatera urujo bibaza impamvu ibyo bintu bibaye, dore ko ngo hahise hazamuka nanone amazi menshi cyane muri icyo cyobo cyari gisa naho kikoze hagati mu kiyaga hafi n'inkombe hano kuri kino kiyaga cya Kivu. Nibwo rero ngo bagiye kubona babona hasotsemo iki kintu gifite isura y'umuntu, kirazamuka rero ari kinini cyane, dore ko bakimara kukibona benshi baje guterwa ubwoba nuko cyari kingana, ariko abafite imitima ikomeye barahagarara barareba, abafite amatelefone barafotora. Amakuru rero akabomeza kugenda trendinga agarukaho cyane, benshi bakaba bakomeje kwibaza iki kintu icyari cyo, bikaba byaje kubacanga nkuko bamwe mu baturage bakomeje kugenda babidutangariza, baje kuba bakwibonera imbona nkubone kino kintu gifite isura y'umuntu, bakaba bahise bahagarara ngo barebe ikiribuze gukurikiraho, kikaba cyazamutse, dore ko ngo cyazamutse gifite ibintu mu ntoki, ariko bino bintu cyaragifashe mu ntoki ngo bakaba bataje gusobanukirwa ibyari byo, dore ko ngo byasaga n'ibintu by'umuhondo bisa naho ari bita, ariko benshi bakaba bakomeje kugenda bavuga ko ishobora kuba ari zahabu, kikaba gishobora kuba cyaturutse mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyacuturutse mu gice cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kikaba cyari gifite zahabu mu ntoki. Benshi rero bakaba bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bigiye bitandukanye, dore ko kino kintu abantu bakimara kukibona cyahagaze iminota itarenze 15, kimaze kubona ko abantu babaye benshi ku Kivu bari kugenda bagitangarira, ngo nibwo cyaje kongera cyita gicubira mu mazi, ariko mu by'ukuri ngo gishobora kuba cyahise kigana ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Benshi rero bakaba bakomeje kugenda bibaza iki kintu niba gisanzwe kiba hano muri kino kiyaga cya Kivu, benshi bakaba bakomeje kugenda ababitangaho ibitekerezo bigiye bitandukanye, kuko ngayo rero iki kintu kikaba cyakomeje kugenda kigarukwaho n'abatari bakena, twe tukaba twari tuje kugira ngo tuguhe update z'aya makuru akomeje kugenda agarukwaho hano muri kino kiyaga cya Kivu. Ndivuga ubwambo rubanye na tureka twese rero kanda kuri subscribe cyangwa subscribe ntewe wagiye gukanda kunzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu bambere, inkuru zacu ujye uzikurikirana gatanu kuri gatanu kurasha cyangwa se partage amakuru asanga izo nshuti n'abavandimwe. Ikindi ntewe wagiye gukora ari kugihasana muri comment wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane, byiza ubishimiretse n'ibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukigeza amakuru acukumburanwe ubuhanga, amakuru acukumburanwe ubushobozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kubana natwe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru naka agaruka.